Mbanje kubasuhuza abantu mudukurikira ahangaha kuri iyi channel yacu y'Abavandimwe TV. Ese wari uzi ko ushobora gukora ikiganiro n'umugande ku buryo uwo mugande ashobora gusigara yibaza ahantu urugande warwigiye bikamuyobera? Wari uzi ko icyo kintu cyashoboka? Wasanga uri kwibaza ukuntu wabikora ariko bikakuyobera. Uyu munsi rero tuguteguriye isomo ryiza ry'uburyo washobora gutegura ikiganiro ndetse ukaganira n'umugande mu rurimi rw'ikigande, nawe agasigara akwibazaho. Kurikirana rino somo ry'uyu munsi, aho uri buze kurirangiriza uraba umaze kumenya uburyo waganiramo n'umugande, uburyo waganira mu rurimi rw'ikigande nawe kandi uri umunyarwanda pe, nawe birashoboka. Banza ukore subscribe kuri iyi channel, kuko tugiye kukwigisha ibintu byinshi mu rurimi rw'ikigande, ndetse kuri iyi channel buri munsi dusanzwe n'ubundi twigisha ururimi rw'ikigande. Uru ni rwa ruhererekane n'ubundi twaguteguriye muri iki cyumweru kugira ngo tukwigishe umenye ikigande koko. Mujye kubana nanjye Deo MC. Banza wumve iyi nkuru y'uyu mugabo Papa Mutesi n'uyu musore bita Derek, maze wumve ukuntu nawe wategura ikiganiro by'umwihariko ku buryo umuntu atapfa gusobanukirwa ko utari umugande. Umva aya magambo witonze, ushake nawe ahantu wayandika, wumve uburyo wakwegera umuntu, uburyo watangira, ndetse n'uburyo yakubaza n'uburyo wamusubiza. Papa Mutesi asuwe n'umusore bita Derek, barahuye ni ubwa mbere. Papa Mutesi ntazi Derek na Derek ntazi Papa Mutesi, kandi Derek ageze muri uru rugo ari ubwa mbere. None se ko bagiye kumubaza aya magambo, we azasubiza ngo iki? Nawe uramutse ugeze mu rugo rw'umugande bakakubaza aya magambo, wowe wasubiza ngo iki? Umva ukuntu bamubajije: "Bakuyita ani? Era oyagala ki?" Ibi ni ibibazo Papa Mutesi ari kubaza Derek. "Bakuyita ani? Era oyagala ki?" Bibaye bibiri. "Ate wavudde wa?" Shaka ahantu wandika aya magambo. Papa Mutesi abajije Derek aya magambo: "Bakuyita ani? Era oyagala ki? Ate wavudde wa?" Umva mu rurimi rw'ikinyarwanda uko bisobanuye: "Bakwita nde kandi urashaka iki? Ese uvuye he?" Nuko hari "Bakwita nde?" Yes, "Bakwita nde? Ese urashaka iki kandi wavuye he?" Nari nabicuritse. "Bakwita nde? Ese ushaka iki kandi uvuye he?" "Bakuyita ani? Era oyagala ki? Ate wavudde wa?" Ibi ni ibibazo bitatu bibajijwe uyu musore Derek. Nk'uko nawe uzagera mu rugo rw'umugande akabikubaza, wowe uzamusubiza iki ko ntabyo uzi kandi akaba akubajije bino bibazo? "Bakwita nde? Ese urashaka iki kandi uvuye he?" Ibi bibazo si ujya ubyumva babikubaza no mu rurimi rw'ikinyarwanda? Ugeze mu rugo rw'umuntu bakabikubaza, niko no mu kigande bazakubaza. Wowe uzamusubiza ngo iki? Nk'uko Derek yamushubije, nawe nugenda ushaka kino kintu uzamusubiza ngo iki? Umva Derek ukuntu yashubije Papa Mutesi. "Bampita Derek, banyita Derek, bampita Derek, banyita Derek, era ndi mukwano gwa Mutesi, era ndi mukwano gwa Mutesi, kandi ndi inshuti ya Mutesi, era nvudde Kisoro, kandi mvuye Gisoro, era nvudde Kisoro." Reka nyakomeze nyatangire yose. Bampita Derek, era ndi mukwano gwa Mutesi, era nvudde Kisoro. Banyita Derek, kandi ndi inshuti ya Mutesi, kandi mvuye Gisoro. Aya ni amagambo ari kuganirwa n'aba bantu babiri, ise wa Mutesi na Derek. Akigera mu rugo Derek iwabo wa Mutesi, bamubajije ngo: "Bakwita nde? Ushaka iki? Uvuye he?" Nawe arabasubiza ngo: "Nitwa Derek, ndi inshuti ya Mutesi, kandi mvuye Gisoro." Reka nyasubiremo mu rurimi rw'Ikigande yose, nyateranye maze ubyumve. Ushaka ahantu wandika iyi story maze kugira ngo nawe uyifate koko. Ese ubwo nkubwiye ngo kora subscribe, wabyanga uri kwiga isomo nk'iri rishyushye, riryoshye, nawe wumva koko rikwiriye? Umva iyi story. Bakuyita ani? Era oyagala ki? Ate wavudde wa? Bampita Derek, era ndi mukwano gwa Mutesi, era nvudde Kisoro. Uri kumva iyi story y'abantu babiri, umaze kumva utugambo turimo, umaze no kudufata, mbese ufite n'ahantu uba watwanditse aho ngaho. Ndagira ngo nawe ubwo umaze gufata ano magambo, ujye hariya wicare maze uyasubiremo. Reka dukomeze story yacu y'aba bantu babiri. Ise wa Mutesi arongeye abajije Derek: "Kaakati obadde ng'omwagaza ki?" Umva ise wa Mutesi ikindi kibazo abajije Derek: "Kaakati obadde ng'omwagaza ki? Kaakati obadde ng'omwagaza ki? None se wamushakiraga iki? Kaakati none se obadde omwagaza ki? Wamushakiraga iki? None se wamushakiraga iki?" Biri kumvikana. Kaakati obadde ng'omwagaza ki? None se wamushakiraga iki? Uzasubiza iki nibaramuka bakubajije ano magambo? Ugeze mu rugo rw'Umugande akakubaza bino bibazo, kandi nawe ufite ikibazo nk'icya Derek. Ndagira ngo wumve iki kiganiro kiri hagati y'aba bantu babiri, nawe ube wafatiraho urugero rwo kuba waganira n'undi muntu ukoresheje aya magambo. Kuko tumaze kugera kure, ndetse tumaze kugera aho twateranya amagambo twize tukayakoramo ikiganiro runaka turi kuganira na bagenzi bacu. Niyo mpamvu ikintu tugusaba ari ugukora subscribe. kugira ngo amasomo tumaze gutangira kugeraho ntazagucike, ndetse n'uruhererekane ntiruzigere rugucika, kuko uzigiramo utuntu twinshi dutandukanye. Derek agiye kumusubiza, umva ukuntu azamusubiza. Waliwo, umva, Derek agiye gusubiza se wa Mutesi. Waliwo ebintu byembadde nga njagala mubuuzeeko. Waliwo, twandike, waliwo ebintu byembadde nga njagala mubuuzeeko. Hari ibintu nagira ngo mubaze. Nubwo amagambo y'Ikinyarwanda ari make, ay'Ikiganda akaba ari menshi, ariko bisobanuye ayo magambo. We aravuze ngo hari ibintu nagira ngo mubazeho, mubuzeeko, mubazeho. Hari ibintu nagira ngo mubazeho. Waliwo ebintu, hari ibintu byo nagira ngo mubazeho. Byembadde nga njagala mubuuzeeko. Waliwo ebintu byembadde nga njagala mubuuzeeko. Hari ibintu byo nagira ngo mubazeho. Ni uko nguko Derek ashubize ise wa Mutesi mu gihe yamubajije ngo wamushakiraga iki? None se wamushakiraga iki? Aramushubiza ati waliwo ebintu byembadde nga njagala mubuuzeeko. Hari ibintu nagira ngo mubazeho. Umva noneho se wa Mutesi ukuntu agiye kongera kumusubiza. Oh, kale ntegedde. Oh, kale ntegedde. Naye osanze ng'ayina gy'alaze. Kurikirana aya magambo. Oh, kale ntegedde. Cyangwa se reka o tuyivaneho maze amusubize neza. Kale ntegedde. Kale ntegedde mu Kinyarwanda bisobanuye ngo noneho ndabyumvishe. Kale ntegedde, noneho ndabyumvishe. Naye osanze ng'alina gy'alaze. Ariko usanze hari aho agiye. Ate tagenda kudda mangu. Ate tagenda kudda mangu. Ate tagenda kudda mangu. Kandi ntari bugaruke vuba. Kale ntegedde. Noneho ndabyumvishe. Naye osanze ng'ayina gy'alaze. Ariko usanze hari aho agiye. Naye osanze ng'ayina gy'alaze. Ariko usanze hari aho agiye. Ate tagenda kudda mangu. Kandi ntari bugaruke vuba. Iyi ni story y'abantu babiri baracyari kuganira, Derek na se wa Mutesi. Natwe turacyari gufatiraho urugero rwa story yacu mu gihe twaba turi gutegura ibiganiro runaka muri aya magambo, tukayavanamo maze tukayishyiraho, tugategura story yacu n'undi muntu mu rurimi rw'Ikigande. Noneho Derek azamusubiza ngo iki? Kale. Bw'aba azze kale bw'aba azze kale bw'aba azze. Umva igisubizo: Kale bw'aba azze mugambe nti Derrick yabadde ng'akunoonya. Kale bw'aba azze mugambe nti Derrick yabadde wano ng'akunoonya. Reka mbivuge buhoro buhoro maze nawe uri kwandika. Kale bw'aba azze mugambe nti Derrick yabadde wano ng'akunoonya. Mu Kinyarwanda noneho, naza umubwire uti Derrick yari hano agushaka. Kale noneho bw'aba azze, naza cyangwa se nagaruka, mugambe nti, umubwire uti Derrick yabadde wano, Derrick yari hano ng'akunoonya, agushaka. Noneho nagaruka umubwire uti Derrick yari hano agushaka, yari hano agushaka. Iki kiganiro ni ikiganiro cyagize abantu babiri, ise wa Mutesi na se, ise wa Mutesi n'inshuti ya Mutesi yo bise Derrick. Muri iki kiganiro wizemo iki? Muri iki kiganiro urumva wowe wategura ikihe kiganiro? Urumva ikiganiro bano bantu babiri bagiranye uko cyari gihagaze, niko nawe nshaka ngo ube wategura ikiganiro mu magambo maze kwiga mu rurimi rw'Ikigande, ube washobora gutegura ikiganiro runaka. Tegura, fata amasomo, ugende wungikiranya amasomo umaze kwiga, ugende wungikiranya ayo magambo, aravamo ikiganiro, kuko utuntu twagiye twiga n'ubundi tugomba kuduhuza tugakuramo ikiganiro cyanjye na runaka, cyanjye n'undi muntu, mu tuntu twagiye twiga. Nubwo twagiye twiga utuntu tugufi gufi, iki ni cyo gihe noneho ngo tuduhuze, tudukuremo ikiganiro runaka. Ni ubu buryo rero tukwigishamo kugira ngo ube wafata ururimi rw'Ikigande. Niyo mpamvu nkubwira ngo ukore subscribe, ndetse mu kwiga utwandikire, utubwire ikintu wifuza, uduhe comment, mbega ibintu bigende neza. Ubwo rero umuntu wari wadukurikiranye, ndetse umuntu ugejeje ku musozo w'iri somo, nzi ko umaze kwiga ibintu byinshi. Niko nakubwiye ngo nurangiza rino somo uraba umaze gukuramo amagambo menshi wumvaga wifuza mu buzima ko yakubaka, kandi nawe ukaba wamenya ururimi rw'Ikigande. Mwari kumwe nanjye Theo MC, Imana ibamera umugisha.